Bamwe muri aba baturage bakoraga mu mushinga wo gutera ibiti bikorwamo amavuta ku musozi w'ibisi bya Nkondo mu murenge wa Rwinkwavu akarere ka Kayonza bemeza ko uyu mushinga ugitangira mu myaka inishize bahembwaga neza. Gusa ngo uhereye mu mwaka 2015 siko byakomeje kuko batangiye gukora badahembwa kugera nubwo basabwe guhagarika akazi n'ubundi batarishyurwa. Dukora amezi 5 tudahembwa. Arangije bizahaza kuvuka ikibazo araduhagarika, amaze kuduhagarika atubwira ko amafaranga ngo nyuma y'intuza y'ibyumweru 3 na 6 amafaranga zatwayabonye. Amafaranga turategereza amafaranga turayabura. Tumaje kuyabura akagenda duha icyizere ngo amafaranga azaza gukena gutya. Ubwo rero kubera ni ahantu haba inzara nawe urabibona, niho twakuraga icyo kurya, niho umuntu yakoraga mituweli, umuntu yakoraga umwenda, niho nakoraga ikimfasha n'abana b'imfubyi mbana nabo barumuna banjye basigaye. Ubwo rero nakoze amezi 5 njye n'umugore dufite 150. Harimo abakozi bagera kuri 600. Abo bose barambuye bakoze amezi agira muri 4. Abazamo bamaze amezi 6 badahembwa. Ndakubwira ko wakozemo nawe. Ngewe nakoze mu mwaka n'igice ngiye. Ubu nawe warambuwe. Ngewe akonje kuko namaze kubona bitanye kugenda nabi mpita mvamo gahoro babura ko ndwaye ako ibintu by'ubwenge, ariko abagumyemo bose barambuye 600. Nubwo amabwiriza asaba abaturage kugaburira amatungo mu biraro ku mpamvu z'ibidukikije, abaturiye umusozi w'ibisi bya Nkondo utaratangira guterwaho ibiti ngo bari bemerewe kuragiraho ku mpamvu z'izuba rikunze kwibasira aka gace bikomeye. Usibye kuba barambuwe no kuba umushinga wo gutera ibiti kuri uyu musozi utararangiye, ubwabyo ngo ni ikindi kibazo. Umusozi nawe urawureba, urebye amashyamba ariho yaratemye yose ashiraho. Naho bateye ibiti ukurikira ko to hirya bagahorana bya byatsi bya kimeza. Bityo nakavura kagwa kakaruhukira mu myaka y'abaturage akahaterwa isuri. Ikintu cy'amapfa wenda tuvuga cy'inzara n'izuba nuko wenda abantu nubwo barumbyaga bafite amatungo bakayerekeza he umusozi, rero bityo umuntu yagurisha rya tungo rye akabasha gukomeza kubaho ku buryo adashobora guhura cyane cyane n'inzara cyane, kuko buri wese abaga afite ihene, afite n'inka, ariko cyane cyane ihene nizo zafataga yambere bakazijyana aho ngaho. Abaturage bari hagati ya 400 na 600 nibo bivugwa ko bagitegereje guhembwa amafaranga y'amezi 3 kubakoraga imirimo isanzwe irimo gutera ibiti, n'amezi 6 kubakoraga akazi k'izamu mu mushinga wo gutera ibiti bikorwamo amavuta ku musozi w'ibisi bya Nkondo Rwinkwavu. Buri umwe ngo yahembwaga amafaranga ari hagati y'igihumbi n'1500 ku munsi. Nyuma yo kuganira n'abaturage hariya mu gace ka Rwinkwavu, kuri ubu turi muri studio za TV10, turi kumwe n'umuyobozi ukuri ibikorwa by'umushinga Rwanda Biofuels Project. Akaba ari umushinga rero bari abaturage bo muri Rwinkwavu bavuga ko bakoreye. Turabakiriye Engineer Nkongore John. Murakoze, ndabashimiye. Umushinga mukorera hariya muri Rwinkwavu, yenda mushobora gutangira musobanura mukagaragaza n'icyo waje uje gukemura cyangwa akamaro wari witezwe muri kariya gace abaturage bavuga ko mwakoresheje mu kabambo. Urareba imibare iri umusi nyizi neza, ariko nko mu myaka 2 ishize mu Rwanda bakoreshaga ugenekereje nko muri litro miliyoni 120 tuvuge z'amazutu davuye za essence. Twebwe projection twakoraga twanaga yuko nko myaka 5 umunahinze buri abuso ushobora gukora miliyoni 20 litro miliyoni 20 ku mwaka. Ubwo urumva wabufasha icya 5 cy'amazutu ukoresha biva hanze y'igihugu. Urumva rero yikorera hanga, urumva ko harimo inyungu nyinshi cyane. Usibye ko bakoresha abanyarwanda, hariho tekinoloji wazanye mu Rwanda yo kuyikora, ariko na cyane cyane amadevize wakoresha ujya kuyigura hanze uyikora amahanga. Muri iyo myaka hafi 50 umushinga wari wagenewe amafaranga angana iki? Projet yari ishingiye kuri myaka 30, tukana uko wakina mu miliyoni 340 nyiramuzo twari twabaze, ariko mu ikubitiro amafaranga hari aba investor bafite ba projectingaga batangiza mu myaka 5 yazari miliyoni 30. Hanyuma murakora kuva muri 2009, ejo bundi muri 2015 muza guhagarara. Hari abaturage twasuye niko batubwiye ko mwahagaze mu kwezi kwa 8, niko batubwira, bavuga ko bari bakoze amezi 5 badahembwa, barahagarikwa
ibikorwa birahagarara ntibongera gukora kandi ntibanahembwa ayo mafaranga bari barakoreye kugirana n'ubu ngubu byagenze gute? dushuje amaso niho gakeya uzi habayeho ibintu by'umutungo ku isi ukuntu ahungabanye hafi ku isi hose, ibihugu bimwe byagiye bankruptcy, amakompanyi arafungura yazi manini, ibyo bise global financial crisis yo guheranira muri 2011 kugeza hafi 2014. Icyo gihe nibwo twakoresha abakozi bakeya bageze ku 120 bavuye ku basaga 500 basi kuri 500 hafi aho ngaho. Nicyo gihe twakoresha abakozi bakeya ariko ntibyatubujije twakomeje gukora. Hagati aho ngaho subiye inyuma ho gatoya nuko amasezerano ya guverinoma y'u Rwanda yari hagati ya leta y'u Rwanda n'abantu ba promotinga uyu mushinga ikompanyi ebyiri, hariho Eco Positive Limited ishingiye mu Bwongereza, hakabona Eco Fuel Global ishingiye muri Amerika. Bari promoters bafite banganya inyungu mu mushinga. Nyuma nka 2010 tumaze gusinya amasezerano, Eco Fuel Global ndaza kubivuga ko nk'Amerika bo bashaka kuvamo kugurisha bwa burenganzira bwabo bwo kudevelop umushinga Nyamuhanga Development Rights Project Development, bashaka kugurisha. Eco Positive Limited ntabwo ari amasezerano dufitanye na guverinoma, tugomba kugwamo hamwe kugeza igihe umushinga utsimburiye neza, abandi barivumbura bavamo. Eco Positive Limited nakomeje kwishingira izo amafaranga y'ibikorwa, ariko hagati aho ngo bamwe no kuzanamo undi mushoramari baha umugabane munini ari we Integrated Development Projects. Rero bigeze muri 2014 negociation zakomeje hagati ya leta kugira ngo Eco Fuel Global abanyamerika bavemo kugira ngo bitazatera nk'akavuyo mu mikorere, kuko ntabwo haza mu mushoramari ushyiramo tubye 60% hari mutarashyiramo $1 rimwe. Noneho hari ikintu cyatunguranye mu 2015 twari tugikora mu kwezi kwa Mane, abantu bari gikora nabo bahagaze, abakozi babikugashobora ko yari bishyuye amatariki guhagarara byahagaze, twagaritse mu itariki twarangije no kwa 10. Icyabaye imbarutso ni iki? Cyabaye imbarutso rero urakoze, ni ngombwa ko ngo tumvikane neza byo kwanga abantu bapfe kuza bahagarika umushinga ko bishakiye. Mwizo mwe mishyikirano yo gushaka amasezerano mashya hagati ya guverinoma y'u Rwanda na Eco Positive Limited na Integrated Development Projects, aho bajya gushyiramo mu by'ukuri miliyoni 30 n'izabo zagara ko bashaka gushoramo. Mu nama twagiranaga harimo coordinator wa RDB urumva ni wayobora, kuko abashoramari baza baciye muri RDB nango binumvikane yuko atari abatera nkunga n'abantu bakoresha amafaranga b'investisa mu Rwanda mu projet bafite n'inyungu. Tubaje aho bigeze mu kwezi kwa 10 tubona baduha ibaruha iva muri Ministry of Infrastructure ariko yasinywe na Minister Kamairese ayandikira mugenzi we member of cabinet na CEO wa RDB imubwira yuko ngo bashingiye kuri raporo NIRDA yatanze bishingiye no ko NIRDA yaravuga ngo ntabwo itijya turufa kera mu Rwanda, ngo kubwiyo mpamvu ntabwo ira projet ifite chance yo kuzamuka, kandi ndakubwiye ko dufite hectare magana hariya ngira ngo marahasuye mwarazibonye. None se kuki icyo gihe babihakanye kandi imbere umushinga utangira unemerwa byari bizwi ko ari icyo gihingwa kizahingwa? Bari iki kibazo ntabwo nagisubiza, banyiri ukorera raporo n'ababyemeye nibo bakagishubije. Umushinga icyo gihe urahagarara, abaturage bavuga ko bari bamaze amezi 5 badahembwa. Oya records zirahari, icyo gihe barahembwa, hari arias z'amezi September na October, ariko bari twayibonye yanditswe itariki 23 z'ukwa 10. Abashoramari bayibonye ko yari information batanze bati dore ko aho leta aho guverinoma ihagaze, abandi bati biragaragara yuko n'amasezerano bafati niburane muduhe MOU memorandum of understanding yuko bikigwaho, ariko hari ubushake bwo kubyigaho kugira ngo tureke umushinga wazakora, kugira ngo investor ashobore gushyira amafaranga mu bikorwa, ikibanze imishahara abakozi kwa leta. Ibyo birabura ntibyabikozwe, bati tuba duhagaritse, ntabwo bavuze ngo ntabwo tuzishyura abakozi, turahakana ko mutadukure mubara yose byose byanditsemo, ariko uhagarara kubera yuko nyiri gushora imari adashobora ni business adashobora kotoriza miliyoni zinga zo kuza kwishyura abakozi,
kandi batazi aho leta Ihagaze. ihagaze mbese kugira ngo bakomeze bayatange. mu bo twaganiriye harimo umwe uvuga ko afite amafaranga agera mu 150,000. ubwo nifuzaga kugira ngo menye muri ayo mezi abiri mwebwe mwemera muri rusange abaturage mu bafite amafaranga angana iki? Ntabwo nyibuka mu mutwe ariko buri kwezi twahembaga amafaranga arenga miliyoni 8, hagati ya miliyoni 8 na miliyoni 9. Umuturage bakeneye kumenya ngo amafaranga nakoreye nzayabona gute, ni iki mwabwira umuturage ufite ikibazo nk'icyo ngicyo? Amafaranga yo byanze bikunze barayabona rwose. Byari nibura ibyo ni ukubivugana na investor nk'uko nakubwiye. Investor gushidikanya muri ibyo baragira ngo no gutegura gukora budget ya operation zabo uko amafaranga asohoka n'ahajya agomba no kuba afite izo information. Icyo ni kimwe ntawahakana yuko atagomba kwishyura. Njye numva naho tuvugana nigeze kubwira yuko ari conference call nari ntegereje ntamenye ikibazo ko bafite icyizere yuko mu minsi ya vuba ayo bayishyura bagasana icyo cyizere cy'uko nabo hari icyo guverinoma izabikoraho bashobora kubishima. Tujya ku musozo, ndumva abaturage bafite ikibazo ariko namwe nk'abakorera umushinga mufite ikibazo, dusozana iki mushobora kuvuga? Icyo navuga twasaba nyiri bwite ni ukuvuga abashinzwe kwemera yuko aya masezerano mashya yasubukurwa kuko arahari aranoroshye. Twatanze imiterere yayo twifuza kandi ntacyo bayanenzeho ngo bakitwerekeye. Icyakora twatanze business plan yerekana nk'uko bayidusabye, yerekana akamaro kiriya uko iriya projet yo gukora benda kususanyisha n'iri ya leta iri ku murinda ariko ntabwo ari bimwe. Iriya yakoreshaga amamesa b'importa, twebwe twerekana yuko tuzahinga biriya biti tukabona amavuta ahagije yo gukoramo mazutu. Urumva kandi ikindi iriya projet ya leta bafite uko bayikoze ni modelo yabo. Iyo Rwanda Biofuels ifite yakozwe nako positive, risks bafite barazizi. Nta na rimwe bavuga ko nta namwe basaba ko leta bashyiramo n'ifaranga rimwe. Bo bakoze risk zabo, risk analysis, bazi amafaranga bazashyiramo n'ibyabo, bafite icyizere yuko uriya mushinga bakorera ahangaha ukabungukira. Utabungukiye investment zaba zarakozwe mu Rwanda barazanye inganda zo gukora. Iyo ni technology wempose birabareba. Twebwe sinumva impamvu twako bahakorera kandi n'ubutaka dufite bavuga. Nigeze kuvuga ko utera macadamia n'ibishobora nyinga macadamia buri butaka batanze ntushobora guhinga macadamia, ntushobora guteraho urutoki barahirebeye, ntushobora kujya kwenga ibigori. Urumva ibyo abahanga bo muri za ministeri zacu barabyerekana. Rero nakwifuza yuko guverinoma abashinzwe kunyura bagashishoza bakayonyungurira mushinga ufitiye u Rwanda muri rusange na cyane abaturage bahariya biri mu business plan badusabye. Berekanye amashuri bajya kuzubaka, ibitaro naho abaturage batura inkambi kuko bo bavuga ati n'abaturage twerekanye ko twahita dukoresha abakozi 3,000 biri mu nyandiko twajya tugirana. Ari amasezerano mashyaje kubera ko amafaranga yose aramaze kuboneka bajya guhita bangaja abakozi 3,250. Abo twumva ko tuzabona hari kubera ko twajya gushaka abakozi bavuye mu bice by'u Rwanda muri projet barekana ko ajya kubakira abakozi amazu yo kubamo. Ibintu nk'ibyo ngibyo izo nyungu bashishoje abashinzwe kunegosera amasezerano twapropose kandi batari banenga babirebyemo neza babona izo nyungu yuko u Rwanda kabisa umushinga ufite akamaro bakashaka ko aya masezerano bayasoza. Turabashimiye cyane bwana Nkongore. Nkongore ni umuyobozi ushinzwe ibikorwa by'umushinga wo gutera ibiti mu karere ka Kayonza umurenge wa Rwinkwavu. Twaganiraga kuri gahunda y'uwo mushinga abaturage bafite ikibazo cy'uko bakoze igihe kirekire bakamburwa umushinga ugahagarara kugirana n'ubu bagitegereje amafaranga batarayabona. Mukomeze gukurikirana gahunda za TVTN.